Shalom shalom bakunzi ba Naweza TV, turabashuje mu izina rya Kristo Yesu. Hobe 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 hobaho muri hose. Imana ibaho umugisha, muri abantu beza, abantu basubiza intege mu bugingo bwanjye, abantu bafatanya nanjye umurimo mwiza w'Imana, muhabwe umugisha, muri abantu bo kubahwa, muri abagaciro muri uyu muhamagaro wanjye. Uwiteka bagirire neza. Reka dusenge tuganire ku ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana yacu nziza yo kwizerwa no kwiringirwa, tukunezerewe cyane ko kuri Imana idukundika twitaho. Tugushimiye umwanya mwiza wo kuganira ku ijambo ryawe. Bana natwe rero Mwami muri uyu mwanya mwiza, duhe umugisha tugirire neza. Ngewe Mwami ndakwemereye kugira ngo unkoreshe kubw'icyubahiro cyawe, kugira ngo ubwoko bwawe Mwami bwumvire ijambo wagambiriye ko bumva. Urakoze rero, gendera buri muntu wese wumva ijambo muri uyu mwanya ahabwe umugisha nawe. Urakoze Papa mu izina rya Kristo Yesu, amen amen. Abakunzi ba Naweza rero fate Bibiliya zacu kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ni Mama Matilda kubahuye nanjye bwa mbere batanzi, ariko abenshi bagize uyu muryango wacu wa Naweza TV turaziranye. Muhabwe umugisha. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo izera Imana kubw'ibyo ubona bidashoboka. Haleluya. Izera Imana kubwo ibyo ubona bidashoboka. Icyo usabwa wowe ni ukwizera Imana. Nubwo hari imisozi kugose ubona idashobora kuva imbere yawe, nubwo hari intambara, nubwo hari ibikomeye, hari uburwayi se, urwaye indwara ikomeye bakubwiye ko idakira, umaze imyaka mu bushomeri se, ntabwo uzi uko uzabivamo, wamaze no gucika intege wabivuyemo. Umva, ibyo byose biri imbere yawe ubona ko bidashoboka, byakunaniye, wenda waragerageje, wenda n'inshuti zaragerageje biranga. Naje kukubwira ijambo rivuga ngo izera Imana kubw'ibyo ubona bidashoboka. Koko Nyiringabo, umuremyi w'impera z'isi n'ijuru, arabishoboye. Yesu ashimwe cyane. Arabishoboye. Iyi ni Imana igifata ibidashoboka ikabivunjamo ibishoboka. Yesu ashimwe. Hari benshi yakoreye ibitangaza bari bazi ko bitashoboka. Hari benshi yarengeye irabatabara ari bazi ko bitashoboka ibyo barimo. Nawe hari ibyo yagukoreye, uri umugabo wo kubihamya, nyamara ntabwo wari uzi ko bishoboka. Iyi Imana yacu igira neza, ishobora byose, nta kijya kinanira, nta kijya kirogoya imigambi yayo. Rero ibyo ngibyo biri imbere yawe bimeze nka ya nyanja itukura yari imbere y'Abisirayeli, atari bazi ko bari bwambuke, batangiye gutaka, batangiye kwitotomba. Ubwo ndavugana n'abasomyi ba Bibiliya, Imana yabakoraga mu gihugu cya Egiputa, babona bageze ku nyanja itukura, bibagiwe ibitangaza byose Imana yakoze kugira ngo Farawo yemere kubarekura. Niko tumeze. Ikibazo ngezemo uyu munsi kinkomereye, kinyibagije ibitangaza Imana yakoze. Nawe nuko ibyo ugezemo uyu munsi bikwibagije ibyo Imana yakoze byose. Naje kukubwira ngo izere Imana kubw'ibyo ubona bidashoboka. Ya indi yakoze bya bintu utari uzi ko bishoboka, niri bikore ibyo biri imbere yawe uyu munsi. Abisirayeli rero nkuko nabivugaga bageze ku nyanja itukura, baribagirwa imirimo n'ibitangaza Imana yari yakoze ikoresha Mose kugira ngo Farawo abarekure. Baratangira barataka, baritotomba, bararira, batuka Mose, bati Mose utuzanye gupfira aha muri Egiputa, ntihari imva, iyo tureka tugashyingurwa muri Egiputa ko ari ugupfa no gupfa. Yesu ashimwe cyane. Ashoboka ko nawe uri mu bibazo ubona bidashoboka, ukawubwira Imana uti Imana, ubundi niki cyatumye unsigaza? Ushobora kuba mvugana n'umuntu w'imfubyi wafushije ababyeyi be bose n'abavandimwe bose, agasigara wenyine. Umunsi akaba ageze mu kibazo runaka kimukomereye, akababwira Imana ati ubundi wanshigarije iki? Iyo nanjye ngenda cyagiye nkajyana n'abagiye, waransize ngo nzamara iki? Haleluya. Birashoboka rwose ko ushobora kuvuga uti waransize ngo nzakora iki Imana? Kuki nyiriho? Ushobora kuba mvugana n'umuntu wapfakaye, ubuzima bumukubise, bumugoye, n'abana yabuze icyo abatungisha cyangwa kwiga byanze, akaba avuga ati Imana, ubundi kuki wajyanye uriya mugabo, iyo ujyana njyewe nasigariye iki ko nashoboye kurera aba bana? Cyangwa avugana n'umugabo nawe wasigaye wenyine, umugore agapfa cyangwa imiryango igashira, akaba avuga ati Imana, unkange wansigiye iki? Hari aho tugera tukibagirwa Imana yakoze bya bindi nabyo byari bikomeye. Mwene da, wikwiganyira, ahubwo izera Imana kubw'ibyo ubona bidashoboka. Iyagusize, yakuremye, ikurinze ukaba uri muzima. Hari benshi badafite ubuzima,
barwaye bafite ubumuga runaka, wowe ukaba umeze gutyo uri muri ubwo buzima, iyagusize ikubeshejeho igufite mu biganza byayo, ifite umugambi mwiza ku buzima bwawe. Wicika intege, irabishoboye. Ni Imana, ni Imana, ni Imana ifata ibidashoboka. Fata ibyo ubona bidashoboka ubishyire mu kuboko k'Uwiteka, irakuvunjira iguhe gushobora, kuko ni Imana ishobora byose. Yizere rero kubw'ibyo ubona bikomeye, yizere iyi Mana yakuye Dawidi mu kuba umushumba w'intama, ikamuzana ku ntebe y'ubwami akayobora ubwoko bw'Imana. Iyo Mana ikura umuntu mu kuragira, ikamuzana kuyobora ubwoko bw'Imana, ikamwicaza ku ntebe y'icyubahiro. Iyi Mana kwitangaje bene da, ntikitashobora. Iyi Mana irashoboye. Iyi Mana yazuye Lazaro, bashiki be bamubwira batamaze iminsi 3 mwumva. Ntabwo bishoboka, mwami Yesu aranuka. Uba waraje mbere tukikubwira ko arwaye, uje gukora iki? Kuje kudutera agahinda, uje kudukina ku mubyimba gusa. Saza wacu yarapfuye, ubaranuka n'umunsi wa 3 twakubwiye mbere ntiwaza, none urashogosheye uraje. Harabo nawe ubona ko bagukina ku mubyimba, harabo nawe ubona yuko bakwishima hejuru. Humura, Imana irashoboye. Icyo Yesu yababwira urakizi, mwizere gusa. Wowe mwizere gusa, murabona ubwiza bw'Imana. Arangije aragenda ajya kumva, arabwira ati mukureho iki gitare. Bakuyeho igitare, umwami arategeka ati Lazaro cyuka, haguruka. Lazaro arazuka. Kuraho igitare ku mutima wawe cyo kutizera. Kuramo igitare ku mutima wawe cy'ubwenge, cy'ubunajyuwa, cyo kubuza byinshi. Umva, ubwenge bwawe hari icyo utamenya. Wizera Imana gusa n'imbaraga zayo, irabikora. Lazaro yazutse bari bazi ko bitashoboka, ariko yarabikoze umwami Yesu. Wowe icyo usabwa rero no kwizera no kumenya ko Imana itananirwa. Yesu ashimwe cyane. Imana irashoboye bene data. Reka tujyane mu gitabo cya Luka hano ibice 18, no tugiye gusoma ijambo ry'Imana, umurongo waho wa 27. Turasoma umurongo umwe gusa, ariko ndagusabye ukoresha umwanya wawe usome kino gice cyose cya 18, Luka 18, ugisome cyose. Mu by'ukuri nibwo urushizaho kwaguka. Iyo usomye ijambo ry'Imana, Imana igenda ikugenderera, ikuganiriza, ikwagura, ikuyobora, umwuka w'Imana akaba muri wowe. Nibwo urushizaho guhishurirwa. Jya ukunda gusoma ijambo ry'Imana kugira ngo rigwire muri wowe, umwuka wera guhishurire byinshi. Umurongo wa 27, arabasubiza ati ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Niko Yesu yabashubije. Yashubije abantu bari bamukikije hamwe n'abigishwa be n'abandi bose, igihiriri cyose. Bari bafite ibyo bamubaza, bafite ibyo bamusobanuza, bafite ibyo babona bidashoboka, nkuko nawe ufite ibyo ubona bidashoboka. Niyo mpamvu naje kubwira ngo izere Imana. Izere Imana kuri ibyo ubona bidashoboka, kuko Imana irabishoboye. Haleluya. Nabo rero bari bafite ibyo babona bidashoboka byinshi. Nakubwiye ngo iki gicuze kukisomera urarushizaho guhishurirwa. Nabo bari bafite ibyo babona bidashoboka, ariko kubera Imana ishobora byose yarabikoze. Babona ineza y'Imana, baratungurwa. Nawe rero wizere. Icyo usabwa no kwizera. Izera Imana. Basubiza ati ibyo mubona bidashoboka, ku Mana birashoboka. Umusore yari amaze imyaka 18 ku kidendezi. Yesu ashimwe cyane. Sugwa ni 18 cyangwa 38. Uze gushaka iryo jambo risome. Tumva riri muri Mariko. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Izere Imana mwene data, kubyo ubona bidashoboka, Imana irabishoboye. Ni nyembaraga, ni nyamaboko. Haleluya. Irabishoboye. Imana yacu niyo kwizerwa, niyo kwiringirwa, ni rubasha. Ni rubasha. Ni byiringiro byacu n'imbaraga zacu. Haleluya. Hari benshi Imana yakoreye ibitangaza. Hari abo yazuye, hari abo yakijije impumyi. Bartimeo arongera arabona. Haleluya. Bartimeo arongera arabona, nshuti yanjye. Arongera arabona. Iri jambo tumva riri muri Mariko, iryo nakubwiye ngo
ikimuga cyari kimaze imyaka 10 n'ingahe ku kidendezi Betsaida ku mabaraza aho ngaho, atazi ukuntu yazahava, atazi ukuntu yakira, adafite umuntu wamusunikira mu mazi nawe ngo akire. Kereka ngo umuntu wabaga ufite umuntu uri bumusunikire muri ayo mazi niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose, ngo amazi yihindurije. Uyu nguyu rero ntabwo yari afite umuntu wamusunikira muri ayo mazi, ntabwo yari amufite. Haleluya. Ariko umwami agira gute? Amusunikira muri ya mazi. Ntabwo mbashije kuribona byihuse, ariko nzi ko riri mu gitabo cya Mariko. Ariko reka nkubwire, nubwo atari afite umuntu umusunikira muri ya mazi igihe amazi yihindurije, ngo marayika w'Imana yajyaga agira gutya akaza akajya muri ya mazi, noneho agakora ibitangaza. ngo umuntu baje kujya muri ya mazi mbere na mbere, urabyumva, ngo uwabanzaga kujyamo mbere niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose. Uyu mugabo rero ngo yari ahamaze imyaka myinshi, yari amaze imyaka myinshi adafite umuntu wamusunikira muri ya mazi. Hamugaye ari ku kibaraza, imvura yazika hamusanga, izuba ryaza rikamusanga, ntago yari afite wamusunikiramo. Ariko reka nkubwire, umwami Yesu ngo ahageze aramubwira atumva, wowe ikorera uburiri bwawe wigendere. Ntago yigeze amusunikira muri ya mazi. Umva, Imana niza kugutabara ntabwo izagutabara uko yatabaye abandi, izabikora mu buryo bwayo. Iki kimuga kibona Imana. Umwami aramubwira ati korera uburiri bwawe wigendere. Aratangira amusobanura ati byagenda bite, byashoboka bite, ko ndafite uwamfasha, ko ndafite uwandengera. Amubwira atumva, wowe ikorera uburiri bwawe wigendere. Nahageze giye umwami w'abami, giye utegeka byose. Arahaguruka yikorera uburiri bwaragenda, agenda abyina, barakiza, agenda ahimbaza Imana. Umva, ibyo bidashoboka Imana izabikora. Izera Imana kubwo ibidashoboka. Haleluya. Izera Imana. Bashiki ba Lazaro bananiwe kwizera, arababwira ati mwe ni mwizere gusa. Umugore ngo wari umaze imyaka ari mu mugongo ava ari mu mihango idakama, ariko yagize kwizera gusa. Aravuga ati ibintu byanjye nabimariye kwa muganga nivuza, mu bavuzi bo kwa muganga bakizungu n'abagihanga hose, mbese ngo yari yarahageze, ngo ibintu bye bimarwa n'abavuzi. Arangije yumva umugabo witwa Yesu, aravuga tumva nagerageje byose biranga, reka je nizere uyu mugabo witwa Yesu, niwe noneho, niwe nizeye yuko niho honyine nkeneye ubutabazi, niwe wenyine noneho nshigaje ntaragera. Ngo yizera Yesu, aravuga ati umva, ntibinsaba kuvugana nawe, ntibinsaba icyo ngewe ndi bukore no gukora ku inshunda z'imyenda, ninkora ku mwenda we gusa ndakira. Uko niko yabigenje. Arabyigana mu kivunge cy'abantu. Akoze ku myenda ye, ngo yasoko y'amaraso irakama. Icyo usabwa no kwizera kumeze nk'uko uyu mugore, isoko y'amaraso yari amaze imyaka n'imyaka, abavuzi baramumarishije ibye byose, ariko ahuye na Yesu ibye biratungana. Mwene data, icyo usabwa no guhura na Yesu, icyo usabwa no kumumenya, icyo usabwa no kumwizera, icyo usabwa no kumwiyegurira, ukamwizera kubwo ibidashoboka azabishobora. Yesu nashimwe. Ukamwizera kubwo ibyo ubona bidashoboka. Impumyi yitwa Bartolomeo, ngo yaramwumvise tumwenda wayo iriruka irabaduka, yari ku muhanda asabiriza, aravuga ati uwo mugabo witwa Yesu nanjye ntabwo ari bunyureho, ndarambiwe kwicara hano ku ivumbi ku muhanda, imvura irahansanga, abancira amacandwa, abantuka bahita bakankubita. Yagiye gusabiriza. Nawe urabizi babandi tujya duhura nabo ku muhanda basabiriza, uko tubagenzura kuzi, sinzi uko ubagenza, ariko benshi barabatuka, nutamuhaye aramutuka. Se tuba tukiri iki? Wamuhaye cyangwa ukamureka ko nawe atabyishimiye, ko nawe yabyisanzemo. Haleluya. Ariko aravuga ati uwo mugabo ntanyuraho, ntancaho, ndarambiwe gusabiriza, ndarambiwe inyuro z'abantu abama bantuka. Arangije ngo atumwenda we arabaduka, ariruka ati Yesu umwana w'Imana, Yesu mwene Dawidi, mbabarira. Arataka. Ngo baramucecekesha, baturavuga iki wampumyi we, urabyigana, uranduza abantu, uragira ute? Baramucecekesha. Harabagucecekesha, arabakubwira bati we ntukwiriye kuvuga mu bantu, harabakubwira bati we ntukwiriye kugaragara, harabakubwira bati wowe uravuga iki? Umva, musange ibyo abantu batazagukorera azabigukorera. Yesu aramwumva, areba n'ukuntu bamucecekesha, arababwira ati nimumuhamagare. Uziko Yesu tujya tumusenga abantu baducecekesha baturwanya, akatwumva,
akadutegera amaboko, akaturengera, akatugirira neza ibidashoboka. N'ibyo ukwiriye kujyana imbere y'Imana ukayizera ikakugirira neza. Iyi Mana yuzuye kugira neza, yuzuye imbaraga. Wowe icyo usabwa mwene data ni ukuyizera kubw'ibyo ubona bidashoboka. Barutimeyo ntabwo yari azi ko azahumuka, ntabyo yari azi, ntabwo yari azi ko bishoboka, ariko yumvise Yesu aramwizera, aravuga ati ikibazo cyanjye kizakemurwa na Yesu. Umugore wowe wari ufite imihango idakama, ibyo byarashize, aravuga ati naragerageje hose, ubu igisubizo cya nyuma ngihanze amaso ku mwami Yesu, niwe uzantabara, niwe uzandengera. Aramwizera, abona ineza y'Imana. Lazaro arazuka. Ibidashoboka rero bari ibyo ujyana imbere y'Imana, umwizere arakugirira neza. Imana ibahe umugisha bene data mwese abumvise iri jambo ry'Imana. Iyo misozi yari imbere yawe, yibwire ngo ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana rinyibukije imbaraga z'Imana. Wa musozi munini we wiyita iki imbere yanjye? Abigishwa mu nyanja, inkubi y'umuyaga ibateye ubwoba babona bagiye kurohama bose, ariko umwami arabikora. Iyo turi kumwe nawe araturengera, iyo turi kumwe nawe atubera ibyiringiro, iyo turi kumwe nawe tunaniwe asubiza intege mu bugingo bwacu. Arakomeye, ni igihangange, ni umunyembaraga, arashoboye, nta kimunanira. Mwizere, nicyo usabwa gusa, izera Imana kubw'ibyo ubona bidashoboka. Uwiteka abahe umugisha, abagirire neza. Shizeho gukurikira iyi channel, uzajya uhasanga ijambo ry'Imana risubiza intege mu bugingo bwawe, cyangwa se riguhugura, kugira inama. Uzahasanga ibiganiro bitandukanye bigufitiye umumaro. Iyi ni channel, ni urubuga rwatangiye mu mugambi w'Imana, rwatangiye Imana ivuganye nanjye. Ubwo rero ndabizi neza ko iby'ubutwari bizajya bikoreka. Nta muntu n'umwe uzagera kuri iyi channel ngo asubire yuko yari ameze. Hoya, hoya, kuri iyi channel twaje gukora umurimo w'Imana. Ntabwo twaje gutwika, ntabwo twaje gukora bya bindi abantu bashaka cyane. Hari igihe tuba dushaka ibitadufitiye umumaro, akaba ari byo twirukira. Ariko mwene da, girira Imana umwanya, uyishake, nayo izakubonera umwanya. Imana ibahe umugisha. Turagushimiye mwami kubwira ijambo ryiza. Turagushimiye ko uvuganye natwe. Mana ndagushima kubwo abana bawuvuganye nabo. Ndagushima mwami Imana kubwabo, abo ngabo utabaye bari babuze kwizera, bari bageze ahantu bashidikanya, bari bageze ahantu batakibona imbaraga zawe, batacyumva ijwi ryawe, kubera imisozi bagose, kubera ibikomeye byinshi bibateye ubwoba. Ariko ndagushima ko uvuganye nabo ngo nibongere bakwizere, kubw'ibyo babona bidashoboka bakwizere. Ndabyizeye, ndashidikanya ko hari impamvu y'iri jambo. Ndasenze rero kugira ngo bagirire neza iri jambo mwami Imana, reka rigwize imbaraga mu mitima yabo, ubatabara ubagirire neza, bazaba abagabo bo kuguhamya ko babonye ineza yawe binyuze muri iri jambo. Mwami Imana, ndabizi ndashidikanya kujya ukora ibintu kubw'umugambi wawe. Ngaho rero bagirire neza, ubahe umugisha, ubarengere, ubarwanirire, bakubone mu byifuzo byabo, ubahaze uburame n'umugisha ko kuri Imana ifite kugira neza kwinshi. Urakoze papa wanjye mwiza, urakoze Mana agakiza kacu, soko y'ibyiringiro, koko uri byose muri byose, kubakwizera n'abakwiringira. Izina ryawe nirishimwe. Urakoze mwami Imana, n'izina rya Kristo Yesu. Amen. Shalom shalom bene data.